Imana yafashe amagambo yindi yabwira Paul cyangwa si yabwira Yesaya cyangwa si yabwira Petero ariko aya magambo iyo mubwira hari ibyari biri mu bitekerezo byayo nese ni babanguye igimya bavuze buri asaba bavuze iki nuba ngo reka tubare ko bibiri yaruguhigima kw'Imana reka tubare ko bibiri yaruguhigima kw'Imana none ikibazo rero abantu bashaka gufata guhigima kw'Imana ngo bajye gusobanura icyo ko guhigima kuvuze birasaba kugira ngo Paul yabivuzeho neza aravuga ngo ninde wamenye kiri mu mutima wundi kiretse umwuka wa wawunda murimo ngo nibyimana niko bimeze ngo nibyo umwuka bisobanuzwe iby'umwuka bindi nuvuga ngo ahubwo wakabaye uzu tubwira kiri ku mutima w'Imana ukacyapruva ukacyapuya ukoresha verse biblique ariko niwumva ko verse biblique irabyara message tito trompe reka twigarukire mu kigano cyacu uyu munsi harakoze cyane mwabumvise rero ni apotre Mutabazi kabarira mu Rwanda sinzi nimba tugira abigisha ariko nimba banahari kanizere ko batarenga kuri zino kindebera hano cyangwa se sote barahari bahamagara umuhamagaro ariko batagukora uko bikwiye kuko umwigisha atandukanye n'umubwiriza butumwa umwigisha bisubiremo atandukanye n'umubwiriza a preacher is different from a teacher none rero abashaka kumenya Mutabazi ni umugabo wahamagaye ufite impano nyinshi ariko iyo yiyiziho cyane izamuka ikarenga izindi nuko umwigisha n'umwigisha nima twavuze ko afite byinshi Imana yamuhaye kandi akaba umwigisha noneho ubisangiza abandi n'umwigisha ubisangiza abandi kuko ari open ku itangazamakuru kandi isi ya none turimo ni isi ya social media itangazamakuru ryagutse mu buryo bumwe ku bundi Apotre Mutabazi turakwishimiye cyane mu Kwizera Yesu TV turakwishimiye kandi na presentation yawe iratunyuze n'undi wakenera kugenda kubaza ni muri comments ariko turagushimiye cyane mbere ko twinjira muri ikiganiro ukoze presentation ituma buri wese atabaza ngo ari kubundi abaganiriye nabage Mike Clement mu Kwizera Yesu TV ni muntu ki yibiki ni biki merci beaucoup mbanje gushimira kuri introduction yawe cyangwa presentation yawe murakoze Shuti bakunze rero twinjije na Mutabazi Apostle. Apostle bafashwa ni Nicolas. Ibindi byose mwaga ari nufashwa n'amatangazo. We mukajya mu bindi ntafashwe mwagira mu matangazo agahita akanguka gafashwa. Ubwo rero n'abarafashwa na presentation tubigendane mu neza. Murakoze cyane. Turacyakomeje kubakira mwese ku Kwizera Yesu TV. Turabakunda kandi turabishimiye. Twabatumiriye inaribonye. Mwabyivuze ko afite ibintu bya byinshi cyane. Yarabyize masters ndetse ni yishurirwa n'uburyo aganiye n'Imana n'uburyo bikora antukana umuntu amaze kuba elarish donc ari epanu aragutse cyane ku wariwe wese Apostle Mutabazi wahura nawe ubwo yasigaye afite imodoka ziza cyane ni banza aho namuhagaritse ahitagarara akabanza kumva icyo ushaka kumubwira kuko ntuzi muri karakteri y'ubushakashatsi wankunda gushakashaka niyo nampuye n'umusazi mba ndimo nibyibazaho kuko ngewe uburyo Imana yampaye impano yanjye Imana yigeze kumbwira ko ndi mu bantu bagira isezerano ry'indege n'abantu batakunda kubitinya ndabitinya se ninjye wabivuze Imana yambwiye ko nzagura indege n'aburayi gatatu ntitinye kubimbwira njye ntinye nayibwiye ko nzayiteza abantu nabwo ni kuvubimbwiye nkanarenga aho nkaburara umurokore tuzahora nzayimubwira ko wabimbwiye none ariko nivugira iki ngiki yarambwiye igihe kimwe yarambwiye ngo ntuzishinge abandi barokore bumva ko basenga ibintu bikaza wowe ibintu byawe byose ibyo wifuza ibyo nagusezeranije nibyo ushobora kuzageraho muri ubuzima yarambwiye ati byose bikubiya nuwa ngo ngomba gutekereza nkongera ngatekereza impamvu utekereza ibyo utekereza ngatekereza impamvu wavuze ibyo uvuze nkabisesengura nkabihuza n'ibindi none nkakuramo ikintu gishobora gukemura ikibazo runaka kuko icyo genda byibuka sinzabyibagirwa yarambwiye ngo wowe uzava umukozi w'Imana n'igihugu gishobora kugira ubufasha kibukeneraho hari ikibazo kitabaza ari kubona batazi ko bakivamo bavuga ati ni igitekerezo cy'uduhaye kandi icyo girambwira ngo ntuzashaka iyerekwa uzasenge numva neza mu mwuko wagazemo neza utekereza numara gutekereza igisu ikintu ziyumva mukumvura urahamanya n'umutima wawe ko cyaba igisubizo cy'ikibazo bakubajije uzakibabwira uko ngo kandi imaze kubikora kenshi nkabona
birakiriwe bihawe agaciro Imana ivuganye natwe bari kuri ntago ibibeshya kuko nimba ari ikintu cyangoraga iyo yambwiye ngo uhaye ubwenge ntago narinzi ko Imana iguha ubwenge wari usanzwe uri umupfapfa nk'abandi bose ejo nyuma y'umwaka nyuma y'ibirukabona abantu bose ba buri wese hirya no hino hirya mihanda yose barivuga ngo uyu mugabo afite ubwenge icyo gihe rero naravuze ngo hari n'umugabo tujya duhura kuri Radio 10 Osoki makambwira ngo ndakuzi muri tronkome twari ku kigo kimwe ati ntago wari uyu nguyu uriwe ati Imana yakumeneye mu bwenge aricara akabihamya akaba ati ndabihamya kuri iyi radio twicaranye uyu mugabo n'ubwenge Imana yamwihereye kera suku yarari nari muzi rero kubwira abantu ngo Imana ari ugutanga ubwenge irabutanga dufite ubuhamya bw'abantu benshi bagiye basenga abana baba banyuma akaba uwa mbere ni igitangaza nk'ibindi byose wakibaza se ni IQ Imana yazamuye ariko Imana yifite ubumana bwayo n'ubushobozi bwayo mu buryo butandukanye noneho nkavuga ngo imikorere yanjye nk'uko waruvuze ati ndahagara nkabaza umuntu ndi umuntu ukunda abantu icyo ni ikintu cya mbere ndi umuntu ukunda abantu ariko nakunda abantu nagira ntwarwa cyane n'ibitekerezo kandi nkunda guha agaciro ibitekerezo naho byaba bigaragara nk'aho bipfapfanye kuko mba nshaka kumenya ubundi imvo n'imvano y'iki gitekerezo ubundi bayiyihe kugira ngo ndebe uburyo nagishakira igisubizo cyase nabwira abantu noneho ngo kino kintu wakitwaramo gutya na gutya rero nkunda abantu waruvuze ati Imana yatanze imodoka twahuye nagatike kwabona ari ibibazo kiriya gihe dutangira guhura rwose pe byari ibibazo kuko n'abatabizi Imana indimbiyemo guhera za 2019 kuzamura ifoto ya 2019 ntiwakemera karinge iya 2017 ntiwakemera karinge ariko ejo aho ngaho Imana isoza imigambi yayo nkuko ninjira mu by'uyu murimo yakomeza kugenda ivugana natwe mu buryo butandukanye ubu mfite imodoka ebyiri mfite Jeep ya Land Cruiser mfite n'iya Benz Benz nayo bonyira ngo yende waregurishije oya ntago nyangurisha imodoka nayo ibiba ku mukozi w'Imana ariko umuntu uzamfata nagurishije imodoka azamenye urakoze cyane nsigaye mvuga ibintu nkabirengaho ariko singyangurisha imodoka urakoze cyane apotre mutabaza afite byinshi aragutse murumva ko byonyine ubutacya muri presentation mukagira Imana mwe murabyihanganira kandi ni ngombwa aragutse iyo yagutse rero bisaba ngo nawe kwagure kandi akwereke ko byose bishoboka hamwe no kwizera no kwemera ndetse no kwakira hagataho apotre mutabazi cye tuherukana nyine icyo gihe kema bajyame ntago rwambere twicaranye kuri platform za media ntaga ni kenshi kandi tubanza twemerana nge nawe turanakunda na spirit yawe ndayemera buri akoze cyane arakoze apotre mutabazi reka twinjye mu kiganiro nyirizina nyamwe mwite sijya kubimwe igitambaro dukozemo kijya kuba kimwe okay wenda ashobora kuba hamwe hari umukunjo wagoroye cyane ahandi wenda barashyizemo sirifirire cyase bagashyiramo ariko igitambaro cyo ni kimwe ko nabibonye hagati yawe mutabaza apotre mutabaza na bagiye Mike Clement igitambaro dushonyemo kijya kuba kimwe bagoze cyane igisya none nkunda kumva nkunda kuvuga dusonze mu ifumwe wenda nge ndakawunga ariko nawe uri nk'igikoma cyako kawunga ifari imwe aho yavanywe mu gasobane ari hamwe ubugari bwa kawunga urabona umuntu warishije urabona umuntu byose babice kora ko nzimiza kuko uri mukozi w'Imana kuva kera reka nkwereke nk'urugero kashira ahantu habi reka nkwereke nk'urugero kuki utangiza kawunga ngiye se ntacyo wa kawunga mbigikoma ngombwa no kuvuga ngo ni ibintu bibiri hano rero tandukanye ariko bisonze mu ifimwe noneho rero waba warigeze so waba warakubiswaho kunda kureba ku munwa habona uruhanga ruratamuye buriya wigeze usonzaho ngiye narakubiswe narashonje narashonje nibyo byose twabije neza abanyonzi zimenye n'abanyonzi bagenzi babo zirahari tu hari abantu bafite smartphone ariko barasonjeho nubwo bajya biduhisha noneho rero kamvuga iki ngiki wigeze wonana ibiryo byabuze ugashaka kudukwi ugafata ubugari bw'akawunga ukabunywe ukabusomeza igikoma cy'akawunga doko ntawe nta kindi kintu kitwa uburisho nta Dosi yari ni ifu ugahita ukora umutsima isosi gahita ibigikoma gahita bihuriza amaba ubu rero ni nkacyo kigano twihagarariyemo koze cyane ntabwo byoroshye rero umuntu uri mwitisi imwe biro ntabwo bibworohe urakoze apostle mutabazi reka tujye mu kigano nyirizina kandi nabyo ari byiza turagushimiye cyane urumva n'umuntu twemerana kandi tubangiye kirekire mu itangazamakuru mwijyaho byinshi nkunda gukurikira social media zose yaciyeho kandi bwose niko bimeze ariko nagakurikira ahantu hose navugiye nawe ujye usesengura bigasesengurika urakoze cyane hari ibintu wafeka n'ibyo utafeka nshobora kuza bavuga ngo ndabona Imana inyeretse ko igiye kugira neza wabimpakanye ute ariko ugiye gusesengura bitarimo biragaragara ariko najya bavuga ngo uyu mugabo ni munini biragaragara turabibona iyo usesenguye rero
biragaragara swate kuri injiji yaje kwigira umusesenguzi bese ntago wa fakinga gusesengura hanyuma wombona muri rwego nyine nabonye uri umusesenguzi sesengura bigasesengurika avuga ni uyu mugabo nawe bamwitegereze neza urakoze bande banyitegereze neza public ADPR bien sûr ADPR kujyana ugisesengura ariko ADPR nk'urugero mu bintu keneye uza abafrereje suite icyo bakora muri catholique so sont les génies de la catholique nimba dola ubyo du ntago ibyo bintu mbizi ibintu by'ifaransa byarangoye dola catholique ubyo du catholique mwicagurire mwe bari kudukurikira bitewe naho nk'abari muri France ubwo bahise umva uburyo mbivuze nabi ngo ugiprononsa nabi nta n'umunsi n'umwe nzaprononsa ururimi rutari ikinyarwanda neza upfa kuba wanyumvisha icyo navuze noneho rero niri ADPR ikeneye ka cabinet yo hagati muri bo yabantu bavuga bataba abantu imitekerezo yabo iravance amashuri baravance bitabo banditse nibindi nibindi kuko byanga bikunda hari icyo bita leadership crisis wa ni ibintu utahakana crise y'ubuyobozi imyoborere ubuzi rwose iraha icyo bita crise y'imyoborere ariko noneho ikaba grave kobera abakristo baho abakristo babo ninda koreka reka nkoresheje ijambo nibwo nibwo ndabamvuza ukuri kuzuye kutedutiza ntugira ngo ngaho ko ndahindura topic iyo ni ntayoboreka tureka tuzabigaruka ikindi gihe ariko ni ntayoboreka nahindura aka kanya tugahita twiga gafata mu rugero rworoshye ibintu abakristo muri katolika batakora kuri papa kuri papa kuri kardinali no kuri musenyeri memo no kuri padiri mukuru hari uyu mukristo hari utarakandagiye ishuri yabikora kuri uriya Isaya urugero nshatse kuvuga ngo Isaya ashobora ngo tubikore gutya ndafata urugero rworoshye sinjya kure sinjya kure ijya kuri shera ku rugo tugiye kugurisha izi modoka ubusesenguzi ni zakagurishijwe simvuze ko zakagurishijwe atajya n'unyumva ngo ndabishyigikiye ahubwo hari uyu mukristo waho wese bimeze nka rya jambo rivuga ngo umunyarwanda agire uruhare mu bimukorerwa iryo jambo baryumva cyane ntago babasha kumva ngo ntago babasha kumva reka mvuge iki kintu gutya ntago babasha kwemera ngo hari ibiri muri otorite z'abariya abantu kandi tugomba kubaha uko babifashe ahubwo icyaba cyiza duhitemo neza uri bujye hariya ariko once yahageze yari giye kuvugika nabi iyo ndivuga ariya once imihitiremo yamuhisemo yakozwe already tugomba ubuyobozi kubuyoboka noneho rero hariya hantu bashaka ko umuyobozi ajya hariya ariko bakamuyoboreramo ikibazo gikomeye uburyo banabonye umuyobozi mwiza n'ubuyobozi bwiza niyo hamanuka itsinda ry'abamarayika 12 bagahita bagira nyobozi ndahamya nuko iri attitude y'abakristo ishobora kugonga abo bamarayika mu buryo bumwe cyangwa ubundi nasiye ko mose ari umuyobozi mubi kora na datani se bateye mwagize ngo byaroroshye erega buri ADPR bisaba kitso miliyoni eshatu niyo mpamvu tugomba kuyubaha uko byamera kose nta database bafite bishobora kuba nare nenye zagera rero abo bantu none ukanareba ukuntu bari yore party abize ni bangahe gutera ngo uburyo background yabo ufashe the majority none kandi the majority ivuga ngo numvisijwe bivuze ngo buri wese araza kandi uruhara ashaka kurugira nk'uwumvisijwe aho hantu arahitegera ndabane ahantu kuyobora ahantu ntago byoroshye so birasaba rero ko rero habaho uburyo bwo kubyubaka neza ariko no kuganiriza abakristo bakiga uburyo bwo kuyoboreka donc ni buryo cy'umukristo yakabaye yitwara nk'uyobowe mu myanzuro yafashwe mu bintu bigiye bitandukanye wakoze iki tuzagerekaho ubutaha ndacyandika kari kaje mu bijya biza mu burano umwuka wari kujeho kubwiriza tugitangira ubwo butumwa unanateguye ibindi mwuka wera arabihindura ubu ntabwo ari byo ndi bubwiriza kandi yateguye yanditse ntabwo haga batanditse urakoze cyane urakoze no muri icyo tuyogarukaho apostle mutabazi kugeza uyu mwanya tukinjiye mu kiganiro nyirizina ku Kwizera Yesu TV abadukurikiye ni apostle mutabazi igendi Clement bagemahe ntabwo twahindutse mutubona isi ya none ifite ibibazo bitandukanye cyane cyane bishingiye ku myizerere reka nshingire ku myizerere kuko benshi usanga bemeza ko bizeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo ariko byagaruka ugasanga induru ziri mu matoro n'amadini ya Gikristo biragenda bigaragaza ishusho imeze ukuntu mu myizerere nyayo
ku kwizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wabo. Nagaruka nk'umunyamakuru ngasanga mu bushakashatsi mu bushishozi no mu bwo busesenguzi bavuze ugasanga haba abigishijwe nabi haba abatarahawe formule nziza ubuyobozi bw'amatorero n'amadini baragenda bugaragaze izindi nyifato zitari nziza imbere y'abayoboke. Nagira ngo nkubaze noneho wowe ishusho yawe twinjiye mu kiganiro nihe shusho ufite ku myizerere n'imyemerere y'abayoboke batandukanye mu madini n'amatorero ya Gikristo amatorero n'amadini ya Gikristo ahamya ibya Kristo kandi ashingiye kuri Bibiliya ku buryo usanga harimo inavuga ngo parapara zishingiye kuri demonstrations cyangwa se imyitwarire ya leadership ya crisis wavuze iteye ukuntu hariya ugasanga bimeze ukuntu ku buryo kwiduhishusho iyo yabizera muri iyo myizerere niyo myemerere mu bayobozi bahora basubiranamo baryana bafitanye ibibazo mu matoro n'amadini ya Gikristo. Ikintu cya mbere abantu bakoze ikosa bakumva yuko Imana iguhaye kujya kuyobora wuzuye umwuka wera werekwa cya yarabinabikubwiye mu buhanuzi cyase muri message yagugejeho uko yabaye kugejeho yose agatekereza yuko umwuka yarazaza kumuyoborera kuyobora utarize kuyobora ngo nuko ngo wuzuye umwuka wera cyabasomye bira cyane cyangwa story imaze imyaka 70 ibyo ni nkuko Imana yakubwira ngo mwana wanje nzaguha imodoka ya actros na ugahita yayiguha dore ko iguha ibwo nyine gwa ibwa buyobozi nyine ubwo yustay asoye baro ugatwata haha njewe ngiye gufata actros yanjye Dar es Salaam na pakiye toni 30 kubera yuko Imana yabimvuzeho kandi actros yaje ariko nubwo wabonye actros Imana ntiyakubwiye kuzatwara actros tarize gutwara actros so rero nubanga abantago abantu mu madini baremera yikubuyobozi bwigwa kandi uretse no kwigwa tuzi ko abantu bize leadership science politique bakabyiga Harvard amashuri akomeye ya mbere ku isi yigisha ibyo bintu ntago bisobanuye ko ari bo baprezida bakomeye b'ibihugu ubuyobozi nanone ni impano kandi nanone ni impano ikuzwa ni ibintu byigwa nanone bikigwa mu buryo bwa teori bikanongera bikwigwa ni nko kurogera gukora imodoka cyangwa ukanika imodoka buri muntu agwe ngo nabyigiye kukiba gusa ukamwizera cyangwa muraje ko batwo nigiye imodoka ngo nigiye imodoka kukibaho ngo kwitwara ngo rwose ngo kubera ko nabyize kandi ngira amanota 100%. Nakoze pratique biragoye kubyize nuwa yigiye muri stade atwara barambwira ati banze bijyane mu mujyi ambuteyaje gufatiremo uri mu kamodoka kandi se otoye kore byinshi birazira c'est un manja qu'on devient manger et niko twayatuka ku ishuri c'est un forja qu'on devient forger ubwo twarabihindura twa ngo c'est un manja qu'on devient manger ariko wabaga muri babande bakubita kubu muri refectoire twagiye wabaga urimo c'est un leader qu'on devient leader wenge nari umurji uri ku rwego rundi nari mfite na teori nahimbye yari yarafashe hari kuri Tom Himu uburyo wabapusaga rwose muri naravugaga nari mfite teori nahimbye ivuga ngo guhaga ntago bibaho n'ibyo umuntu yishyiramo narabwira ngo guhaga ntibibaho n'ibyo umuntu yishyiramo none isano yarananiye twigarukire rero dufite ikibazo cy'uko abantu bashaka kuyobora batarize kuyobora mu buryo reka mbyite ubwari bwo bwose ari mu buryo bwa teori ntiyagiye kwiga kuyobora ikindi dufite abayobozi badasoma you cannot lead when you don't lead ntushobora kuyobora nimba udashobora gusoma ugasanga uyu muyobozi ashobora kuba bibiliya wende soma gake ariko muri uyu muyobozi ntagakene gusoma bibiliya cyane ko si umwigisha n'umubwiriza ariko none reka twigarukire kuri umuyobozi ibitabo by'ubuyobozi umaze gusoma n'ibingahe kuri umuyobozi conference buriya nka riri ya toro nari konsi yakore izajya rizana abakonsulta bahugura abantu ku bijyanye na leadership riya toro twa kumije kugaragara buza muri crise igaragaza niryo atanze urugero kuko ari nari nini buriya leadership tangira kugorana iyo utangiye kuyobora abantu badateye kimwe uvuze ngo jya kuyobora itorero ryo muri universite y'Ubutare uri kuyobora abantu bateye kimwe bahujwe n'ikintu kimwe capacity intellectual yabijya kungana ahandi ho noneho niyo mpamvu n'igihugu bigorana hari habafite ibibazo mu mitwe yabo byihungabana hari abantu batize hari abantu bafunze umutwe hari abantu bafite ibintu bitandukanye none nabize none n'abantu basanzwe bafite ubutagondwa donc ibyo bintu byose ugomba kubijerera hamwe ndatekereza ko nabo rero bafite urwo ruhurirane rw'ibyo rw'abo bantu bose mu gihe wende itorero y'umuntu avuze ngo Imana irampamagaye nkize itorero hano kimisagara agacunga no kubona ko sare ya miliyoni cyangwa 300 yabyishyura we afite itsinda ritoya ashobora kujera kubera uburyo byoroshye kubona
aho rihurira cyangwa se wenda bose bavuye jangwani kanyara bose bahurira hamwe ni itoro rihera mu gitondo rihanura rikagera ku mugoroba ariko hari yaho biratandukanye none nkavuga ngo rero bisaba yuko haza umuyobozi icyambere wize kuyobora dore ko bajya bavuga ngo umuntu yobora paruwasi ngo kuba afite ngo teoloji muri teoloji nayigiyemo ntago twiga hariya kuyobora ahubwo nibavuge ngo people sizo mateoloji yo muri sector ya leadership nimba bashaka umuyobozi bavuga bati mu buyobozi dukeneye umuntu ufite yize nka sector y'ubuyobozi cyase yarize teoloji yindi ariko afite formation igaragara ku buyobozi reka ntanabyita ngo bw'amatorero bw'abantu benshi uzi buri ambonye umuntu wize teoloji uzi uyu mwuka yarabayeho meya uzi kuntu yambere umuyobozi hari ya paruwasi yaze nimba ntara ruko zavuyeho mwa makeya uyu muntu yamenye kuyobora abaturage benshi yamenyeye kujera na ari amakuru mafite make hari ahantu mafite make ubwo niyo mpamvu mvuze nyine ngira ngo numve ko antiza information ariko aho ngaho nshatse kuvuga ari ntari 9 zaho hano ntari 9 so deration yes yes deration ne fraction none aha ngaha rero ndavuga ngo habayemo ikibazo cyuko abantu bayobora batarigeze biga kuyobora hari bakishyiramo kuko bari kuyobora abantu bavuga ati turi mwuka turajya mu ijuru bisobanuye ko ingorane umuyobozi wundi wese uyobora ibindi bintu uyobora ikirombe gicukura amazahabu niyo waba uyobora gange yica abantu kuyobora byose buriya nibimo buriya kuyobora byose buriya tubonye umuntu wari ufite gange hari gange iba muri Amerika ifite abantu abasore ibihumbi 32 bayibarizwamo nuwango na leta isa n'igitinya donc umuntu wayoboye nk'iyo ganga ashobora gukizwa yakuzura mwuka wera ndakubwiza ukuri ataranamara mu gakiza imyaka 3 ukamuya kuyobora hariya akabishobora kuko leadership yose ni imwe ariko hari ukuntu abantu bikizemo ngo buno ngo hano ubwo ari by'imyizerere dukeneye kuzana wa muntu mu cyumba uje barondora uyu barondora mugumishe kugatutira ko k'icyumba naho ni umujyana mu giterane kinini hari igihe aribagirwa agatangira kurondora baci inyuma abagabo babo mu giterane akibagirwa ko batari mu cyumba ubwo ariko no mu cyumba naho agomba kugira protocol so rero hari aha mu myizerere yose ubwo ariko nimvuga yose ndakuramo MP Catholic ndayikuramo kuko bo bagawe ibindi iyo bigeze ku kintu cy'ubuyobozi bwabo buri MP stable buri ufite stability apostle Mutabazi urakoze cyane Catholic ntabwo yavamo kuko nayo iri mu madini iri mu matoro na madini ya Gikristo kuko bemera Kristo ahubwo ni bo bantu ba mbere na Yesu ubwa crisis ahantu twabara leadership crisis ntabwo twabashyiramo cyane urakoze cyane n'urugero watanze rwe din rya ADPR nabyo ni ibintu biba bigaragara binivugira ibyo bikorerwayo so nuko bibasira yazayo niyo irorohewe muri leadership se buriye uretse gakino niyo mpamvu navuze ngo ishusho yawe y'imyizerere n'imyemerere mu matorero n'amadini ya Gikristo wibona gute washingiye kuri harimo crise ya leadership imiyoborere idahwitse itameze neza hanyuma imyizerere n'uvuga ngo bararyana naho warutangiye kumva bararyana naho wazanyemo noneho bararyana abo bayobozi bararyana bakandi bakaryanira imbere y'abayoboke abo bize abo babatije abo babwije ubutumwa bwiza abo babatije bahigaburo imyizerere niyo shusho nashaka ngo twereke kuri ubu ngubu imyizerere ubwo twagiye muri intellectualism ariko imyizerere nyirizina kuri ubu ishusho yawe iraguha iki kubera ko biragenda bigaragara ko harimo ikibazo hagati y'aba leaders n'abayoborwa cyangwa se abayobora n'abayoborwa ku kwizera Kristo biraza bifitiye ishusho kuri ubu ngubu reka mvuge iki kivuga ngo kwizera Yesu Kristo abantu bari kwifata nk'aho byajemo bw'eskoro bari kwifata nk'aho byajemo imitwe bari kwifata nk'aho byajemo nyine ibi byose byo kuryana ariko ubifata gutya akabigira ikibazo ubwo afite ikibazo ibya Yesu bibasha gukomeza gutya tukazajya mu ijuru abantu bakoze ikosa ryo kumva ko mu rusengero habamo abatagatifu n'intungane mu rusengero mwafate nk'ivuriro ni na Yesu yabyise ati ngende umuganga Yesu niba yise umuganga ririya nivuriro harimo abarwayi ari gihe dukubitana ngende imo nkira wowe ukaza neza uri ndembe kandi none yandembe ari gihe tujijisha kobera ko yize bagahita yikubita muri nyobozi ariko riracyari rya toro rya Kristo riracyari rya vuriro umunsi umenutse kugira iyerekwa ariko aho nzabivuga saha aho nyine ariko reka mbyitize mbivuge naha Imana yambwira ngo umunsi uzahura n'umuyobozi kanaka akakubaza ikibazo kiri muri ministeri runaka
uzamubwire ngo mbere ikibazo gihari mubanze muvura umuvuzi mukuru. Reka nitize iyo mvugo nubwo aho nabwiye kuyivuga taraha. Mvuge ngo hari igihe usanga mu itoro rya Kristo mwivuriro bya Kristo ugasanga hari abo yatoye aravuga ati rero maze kubavura ndabona nabagira abavuzi namwe noneho babavuzi n'abavuzi bakuru bamwe nabo ugasanga bararwaye ku buryo bitangira kubangamira ko bakora n'akazi kabo ariko nabanje kugaragaza ikibazo cya mbere ntibize ubuyobozi benshi bakora amakosa mu buyobozi atagakozwe nese ka nkubaze nk'ikibazo cyoroshye ni gute wafata umuntu ngo yarayoboye akarere yagendaga mu modoka runaka hari salere yageje kuri miliyoni ugahita ufata decision yo kubanga subira ku mudugudu ntagira n'inshingano ahahabwa uyu muntu kugira ngo ajye kugera ku karere yaramaze imyaka 40 muri ADPR mu itorero nako icya kabiri amaze mu buyobozi imyaka 25 uyu muntu ni wamubwira ngo jya hanze wirwandize wirwaneho isi yo hanze ni nkatayiza ntago wamubwira si nkanjye umenyereye kubona amafaranga ya consultancy nkashyiraho ya entrepreneuria ibintu bigiye bitandukanye nkandika ibitabo nkabicuruza nkora amakonferanse nkishyuza nkajya hanze y'igihugu bakanshyira $1,000 kuri speech imwe nka public speaker ntagari uwo muntu ni umuntu wabaye façonné formed cyangwa se washepinzwe kugira ngo afitinge n'uriya mwanya yari gukoramo nkuko rero tutarabona bafata umuntu wari minister atakoze dega grave ngo bajye kumugira gitifu murenge nabukwiye ngo ubuyobozi bwa gange yica abantu nubwo idini bikora kimwe ntidukashaye kumva yuko ubuyobozi iyo bugeze kuba ari ubw'idini bihinduka ntibibe icyitwa ubuyobozi kuko abantu yobora bafite imisatsi n'uriya waganga ayobora bafite imisatsi abantu yobora bafite serivo n'uriya ngo nta ngo kuyobora ni ibintu bimwe ku isi hajye nayo ndi kutuntu duto iyo uri kuyobora abantu bo mu idini undi akayobora igaraje undi akayobora ikigo cya totari undi akayobora Facebook undi nese ntubona umuntu yari wenda yari umuntu ashobora kuba yari CEO wa totari ejo kumva ngo bamugize CEO w'indi company idakora ibintu nk'ibyo by'amavuta kubera iki ubumenyi bwo kuyobora ama multinationali ni bumwe cyo koze wenda icyarakora ni ukwiadapta wena nimba giye mu bintu bya informatique bavuga ngo noneho ni ugiye kuyobora Google icyo giye bakora amakomantera abanalyst international bakaba ati uwari CEO wa Totari niwe wahawe akazi ko kuyobora Google ariko Google abantu bahari ntago batekereza ko nabe engineer muri IT ntago bafite personality imwe ni abantu bacukura amavuta ariko ubuyobozi ni bumwe decision making ni imwe noneho rero uku kuryana abantu bakumva yuko ubwakore ikibazo ahubwo abagufata nk'ikibazo niwe bafite ikibazo none si Yerusalemu ntibaryanye none se byabuje ko itorero rya Kristo rikomeza kwaguka uburyo ibintu bya Kristo byubatse ntago bivuga ngo pasiteri nimba yatenda itorero rirasenyutse kuko niryubatse kuri pasiteri ryubatse kuri Kristo ryubatse ku rutare urwo rutare ni Kristo nta nubwo bivuze ngo nimba ngo ryubatse kuri Petero ngo uru rutare Petero ariko byari byubatse ku iyerekwa Petero asohoye none se Petero ko yigeze kudekona Paulo akavuga ati nasanze arimo yiyifu. Paulo bajya asanga arimo yiyifura abatari abayuda. Ngo yasangiraga bibiri ko jambo kwiyifura. Ngo yasangiraga n'abanyamahanga, ngo abonye abayuda baje, ngo atangira kujya biyifura abanyamahanga akanga gusangira nabo ngo barazira. Paulo aje aravuga ati kagakiza agakabonerwa ubuntu ko nta mugira iki nta muyuda ko ibyo bintu ari ibyo mu isezerano rya kera ko bitajyana n'agakiza k'ubuntu. Noneho ngamucyahira imbere y'abantu bose ariko kuba Petro yamaze iminsi ari gukora iryo kosa ntibyatumye itorero ricika cyangwa se ngo ricikemo ibice cyangwa se risenyuke noneho rero abantu bari bakwiye kumva ngo si ngombwa yuko utubwiriza uduhanurira si ngombwa yuko utuyobora abari blameless bibaye byiza yaba byo muri make ntatubere iki intangarugero mu byo avuga cyangwa mu byo akora ntago mvuze ngo sibwo bikwiye kumera ariko mu gihe ubonye ari tagenda erega buriya uburyo satana ari mubi hari n'igihe ushaka gukora ibintu byo gukiranuka imana ubwayo ibyemera nje ariko mu mboni yanjye habona ntemeranya nabyo ukavuga ijambo ugafata umwanzuro tugurishe izi modoka bamwe batoya zaguzwe nawo kuri ntuza karere ya mafaranga ngomba kujya no kuri iyo revo ya karere ntabwo bya kujya kuri revo y'igihugu ntwango umuyobozi nk'umuyobozi yafashe umwanzuro ariko mu mboni yawe nturi kuwushyikira mu by'ukuri
nakunze kuri faringa kuri Catholic. Iyo Catholic ivuze ngo tujye gutangaza yuko ibintu by'abatinganye iki niki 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 kubijyanye nibi nibi ABCD ubajije uriya mu Kristo usanzwe hari hasi cyangwa umuhereza aje kuvuga ati iyaba ari ngiye rubitekereze suko nari bubivuge ariko uzasanga atigeze ajya hariya ngo azamure ikiganiro kuri kuba kardinali n'itsinda ryafashe iyo myanzuro bo bazi kuvuga ngo ubuyobozi dufite tugomba kuyoborwa nabwo noneho akabirya byiza biba byiza kuko bituma mwavanza kuko reka nkubwire mwavanza mu murongo wa baba leader na nagwaye rugenda kwereka ngo Petro na ubwe yaradekonye kandi rwo bwa ngo yubatswe itorero uretse ko abantu babyumva nabi biriya bintu Paul yaravuze Yesu yaravuze ngo Petro mwubatse itorero ntago bivuze yuko itorero ryari vision ya Petero oya ryari vision ya Yesu ariko buri amatorero yose ari vision ya Yesu no muri zone ni vision ya Yesu ariko muri ADPR ni vision ya Yesu isherinzwe mu bantu benshi igahedingwa niyo bitanyobozi n'ukundi kuntu imiyobore yubatswe ariko mwiyo bigeze muri Zion ni vision Imana yahaye umuntu umwe ari iminembwe yitwa iramvuga ngo authentic ministries and what arangije ashaka abadisciple nuba ngo mukuyobora amatorero ikindi kintu najya nyivuga abantu bacyumve neza ko nicyo kizengereje amatorero niyo ndikora consultance mu matorero nicyo kintu mbigisha hari amatorero yubatse uburyo bubiri butandukanye hari amatorero yubatse nka democracy harimo ADPR harimo nizo anglikani harimo nizindi hari nandi matorero yubatse nk'ubwami harimo za Zion Temple nandi aho usanga umuntu akwiye ngo nge numvi restoration no iyaba ruko bimeze nago masasu yari kuvanwa hariya kimisagara ngo age hariya kuri Casabonita ngo azagiraho ajya amasoro tugarutse nwango hariya nkiriya crise iri kwa gitwaza nayo iri mu kibazo cy'uvanga abantu bari mu bintu batumva ukuntu byubatse strictire nago bayimetriza kandi aribo bitwa ko bayiyoboye strictire ya hariya imana ihiyere ku muntu umwe ari nayo strictire nkoreramo Strictire ndimo rero nimba Imana yampayere kuvuga ngo uzajya uvuga ibintu byanariza ziri politiko kandi utange ugire an influence muri iyo area uje muri iyo ministeri ugashaka kumbwira ngo nimpagarika kuvuga kuri politike nagusohora muri iyo ministeri kubera yuko ibi bintu byubakiye muri njewe cyangwa se kuyerekwa nahawe nuwa ngo ni nka Elia Elia Elisa ntago yitwa umukozi w'Imana Elisa yitwa umugaragu wa Elia Yosua ntago yitwa umukozi w'Imana kugeza Yosua Mose apfuye yitwaga umugaragu wa Mose nuba ngo hariya nakavuze ngo bari aba bishop Jesa bari abagaragu bagitwaza ahubwo mu mitwe yabo ntago babyumvaga mu magambo make niyo uje muri ministry yanjye nicyo kintu cya mbere nkubwira niba umuntu ajya crise ya leadership iyo uje ndabaza kubwira ngo hano nderiya nimba ujure Elisa menya uko Elisa agenda Nimba ujuri gihazi nka Berisa menya uko gihazi imirongo ahatanya nagarukira ariko ndi kutugaruka kuri aya matorero hari ya Yerusalemu vision yari yasherinzwe mu 2020 ariho n'abantu bavuga ngo itorero Yesu yari yarisigiye ariko si umwe ngo yarisigiye irihe iryo mu bagira icyari haye Pawulo iryo mu bayuda ngo ryari ku ruhande rwa Kefa ariko nanone twibuka yuko yafashe batata bita Boanerges Boanerges ni Yohana Yakobo na Petero Aya naho Paul yavuze ngo nazamutse Yerusalemu ngo nsanga uburyo imiyoborere y'ibyiwanje bitemu bagira iki bitandukanye n'iby'i Yerusalemu kuko njewe iyo mvuze ikintu ntago Timoteo ntago Epafradito ntago Tito bamvuguza ni kwa Elia na Elisa ariko nzamutse Yerusalemu ngo nitegereje leadership yaho ngo mbona hariho batatu bashimwe kare inkingi ubwo ni nyoboze wahumvise aho tugeze ngo uwa mbere yari Kefa wa kabiri yari Yohana wa gatatu yari Yakobo ni ukuvuga ngo ubu buyobozi abantu bakeneye kubwiga ubu bwubakiye kuri Boanerges nyobozi Yakobo Yohana Kefa bukora bute kugira ngo ukore neza noneho se ubu ngubu bwubakiye kuri Paulo ba Epafradito ba Tito ba Timoteyo bwo bukora gute none abantu bamara kubyumva neza no kwiga teoriza ubuyobozi iyo usobanukiye neza ubuyobozi umuyobozi ashaka gufata nk'icyemezo utemeranya nacyo ugaceceka ndetse n'iteka ryose nuri ni kumwe na madamu wawe ntuna gikomanteho atari uko wemeranyaga nacyo ahubwo kukubona yuko komanteri yawe iyo ariyo yose yasenya cyangwa se yagira ibyo yangiza itabyubaka mu by'ukuri reka mvuge ngo ikintu cya mbere cyatugoye nsa nuri ku concludinga ku ga subject waruzamuye itorero rya mbere umuntu yabaga ayoboye urusengero rumwe ndetse wasanga Timoteyo ngayoboye itorero ngo riteranira kwa Kwira kwa Priscilla nubwo ngo byari bitaga ibyumba bahagaritse
none uyu munsi umuntu agushaka kuyobora imidugudu ibihumbi 10 aha ngaha birasaba ubumenyi buhanitse bwo muri leadership ubumenyi hariya turi kuvuga ngo afite ubuyobozi buri stable ushobora gusanga afite na intelligence fat kandi gira intelligence urumva ko kubeko bayobora ibintu binini cyane se kumara iki mu kwizera Yesu Kristo no kwizera Imana no mu mwuka wera iyo intelligence iraza kumara miki intelligence abadukurikiye intelligence ni za maneko abaneka tatabagira gute aho niho mukorera amakosa bande nyine abantu b'imyizerere niho bakorera amakosa ufashe urusengero rumwe kuruyobora ushatse uje mu mwuka musimbuke nuzigire byiri ukazigira eshatu zikaba insengero ibihumbi 10 byamaze kurenga kuvuga ngo ndajya mu mwuka biyoboreke ukeneye toute strategie et toute tactique charnel y'umubiri no ne pas charnel z'ubwenge n'ubuhanga bwamaze kubakwa ku kigenye n'ubuyobozi icyo nibyo bitandukanye n'umwuka wera icyo ndi kugerageza kubwira iyaba mwuka wera arahagije ngo abantu bayobore neza hari yahantu tutazizo ibyo bintu by'umwuka cyane sibo bakaba bafite stabilite ngo twe tuyibure iyaba ari byo bikenewe Mose ntago ari gukora ubuyobozi ngo abukore nabi nta muntu wagize impano zingana n'iza Mose kuri isi twari twagira ariko Yetiro ntiyigeze avuga mu ndimi bibiliya ntiyigeze igaragaza Yetiro nk'umuntu wavuze mu ndimi ariko Yetiro yaraje aramureba ati rero mukwe wanjye muhungu wanjye ngo uri mu mwuka urerekwata uti uzikomerutse gusenga inyanja igacikamo kabiri atariko ibyo ntibikuraho y'ukuri kuyobora nabi ati ntago uzaca imanza z'abantu 2600 kandi turi 2600 nutwabaga butabaza abagore n'abana abascholars bavuga muri teolojiko yarayoboye abantu bari hagati ya miliyoni 2 n'igice na miliyoni 3 bari kumwe none ingamiya zabo n'amatungo yabo mu butayu budafite amazi ubwo buyobozi ndakubwiza ukuri hari umujenerali umwe wo muri Amerika aravuze ngo nge nayoboye batayo iyo ufite batayo mu butayu uyoboye kugira ngo yisustaining umunsi bigusaba amazi angana gutya bigusaba ibiryo bingana aravuga ngo none njye nibaza Mose wari uyoboye miliyoni 3 mu butayu ahita akantifia none aravuga ngo yari akeneye amazi angana na litiri zinizi ku munsi yarabibaza uhita none ubona ko bya bintu byari binini so none ningaruka ndaza kuvuga ngo yaramubwiye ngo ntago waca imanza z'abantu ibiho miliyoni 3 wenyine cama abantu imirwe atanya gucama imidugudu n'imirenge n'ibiki byose aravuga ngo umwe ayobora igihumbi ukabishoboye undi ayobora ijana undi ayobora 500 nturebe n'ubanga abantu bari mu mwuka w'Imana urebe abantu b'inyangamugayo ubundi cyo cyo kintu bagomba kureba ukumuyobozi inyangamugayo abantu b'abanyabwenge bizwi no mu mahema yuko ari abanyabwenge none nurangiza ubafate ahubwo basengere umwe kurimo abagemo none se apostol none watwe turashaka gufata ngo bari mu mwuka ngo tubasengere ubunyangamugayo n'ubwenge bibazemo biragoye it's not the way the other way around kiraho ngaho rero tugusatira n'umusozo w'iki niba muraguye ngo mbonye umuntu wabaye homeya ari umurokore yanyoborera neza kuko kuyobora ni ukuyobora nimba mukeneye uzabwiriza mushaka uzabwiriza nimba mukeneye uzahanura mushaka ufite izo mpano ariko ni mukenera uyobora mushaka umuntu wabyize yaba yarabyize mu buryo buri formel cyangwa informel mushaka umuntu ukunda gusoma kumenya ibintu bitandukanye n'ibindi ikindi babashyireho amaformasiyo ahoraho yo gukora ubuyobozi urakoze cyane hagati rero ntagomba kwibagirwa nimba hariho amategeko atandukanye nibazandike neza sirabisi cyangwa amategeko y'uburyo abayobozi n'abari mu buyobozi bagomba gukorana ninde ufatiye imyanzuro ninde umukontrola noneho iyo habayemo maratandi ikemurirwa he secret byemejwe gute kuvuga ngo nimba byemejwe yuko nimba ari ikintu cyavugiye muri nyobozi kitagomba gusohoka ngo kijye mu itangazamakuru kiretse kivuzwe na porte parole ese mundi bagira porte parole icyo natekereza ko bagira ngo ndasariga nafashe amadini amatorero yo amadini n'amatorero muri rusange ahari watanze urugero oya reka mvuge ngo ahari amakimbirane mu buryo bugaragara hafite n'ukuntu hari ni kamemo nago uragira porte parole ari church y'abantu 70 ahagomba kugira iyo porte parole bakamenya ngo dushobora kugenda bikabomborekeranamo imbere ariko ibyemeye gusohoka bisorwa n'uyu bisorwa byaciye muri izi nzira iyo bimeze gutya iyo yafashe umwanzuro ukumva utawumva
ndaje undebe ngo nitwigire kubundi buyobozi muri make abizera ubuyobozi nago butangira mu idini ba apostoli uzicere twumve ngo ubuyobozi ntago isoko yabye abaye mu idini iri twita idini noneho twigiye kubundi buyobozi bo handi hose niturangiza tube ngo ubu bumenyi dukuye mu bundi buyobozi tubuhuje n'ibinyamwuka kugira ngo ariko bitange wa musaro wo kuba ibintu biyobowe kandi bigenda neza ntibyaba muri ya mifa urakoze cyane apostoli muye mifatire itandukanye ugize ko umuntu atagomba kureba ku muntu abwo akaba yirebaho no kuvuga ngo abizera bo bakomeza urugendo rwabo bo kureba kubayobozi baya madini byako ya matorero na madini ya Gikristo bo kwirwa barebaho abwo bakomeza urugendo rwabo batiriwe batinda biravuze ngo nimbuzi kutana yewe ikora ari kujya kwanaliza ibyakore muri nyobozi hejuru uri gushyushya umutwe wawe ushobora no kuba udafite iyo capacity ibyiza rero uri jurisdiction yawe donc aho inshingano yawe iri ndi kwakora neza ese byagenze neza noneho aho hejuru naho bagire abafitaho imyanzuro bagire na ya team y'abajeni ishobora kubaha ibitekerezo bitandukanye ishobora no kuba challenging bigahura ariko ntiba challenging na diakoni wahariya ku mudugudu ngo habe ko icyo kintu cyo kuvuga ngo kuko satana ashaka kuba profita droit d'expression ndayumva ariko ikibazo satana abiprofitiramo akajya ahora kuvana hano wasaka kujyana hariya hejuru ukajya kwanaliza ibintu dafite na done kucyo twumva se satana takora muri abayobozi ba malidas ba madini amatoro na madini ya Kristo kucyumva bo satana tabakoresha biha umwanya urwaho babayoboke bagomba kugira commentaire reka ngwe nk'ikintu gisekeje cy'abantu batajya babona mutekereza ko muri biri ya bintu biri kuba hariya aho natanze urugero Imana iri kurande rwenda rw'abari hanze y'ubuyobozi basa naho bateza pressure ku buyobozi oya Imana wari Imana akeshi Imana ibiri ku ruhande rw'abayobozi urugero ubwo Miriam na Aroni ba criticizingaga Mose byagaragara nk'aho bari mukuri arabuza gushaka abanyamahanga yashatse mu Ethiopia kazi kandi baramufite noneho byagaragaraga nk'aho ibyo bavuga bari mukuri ariko Imana imanutse ntiyigeze ijya ku ruhande rwabo n'utokira umwe nuri segonda rimwe n'umukono umwe hariya rero abantu bajye bitonda iyo ubuyobozi bwagiyeho Paul yavuze ngo nta buyobozi bujyaho budashyizweho n'Imana yavugaga ku gihugu ubwo se nimba ku gihugu nta bujyaho budashyizweho n'Imana kwitoro niho bujyaho gutyo gusa niyo yaba ari urwandiko rwa Dr. Yusta vuga ngo Imana iciye muri Yusta iduhaye aba bayobozi noneho abantu batuze abantu bumvira ubwo buyobozi kuko hari igihe abayobozi bashobora kugira intege nke zabo zo kuyobora nk'abayobozi ariko ibyo ngizo zagenda zikemuka ariko noneho baba ndi bayoborwa ahubwo bakabishyirira urudubi wenda kafate nk'urugero abantu bagiye kuyobora itorero abantu bagiye kuyobora itorero bitekereza nk'umuntu ugiye kuyobora abana bo muri Green Hills none ikibazo akaza muri mind yishyizemo kajya kuyobora abana ba Green Hills bakuriye kuri Sosiso bakuriye kuri Breba bakuriye kuri Overtime n'ibindi byose yagera mu itoro nyirizina akasanga Marine za Nyabugogo urumva ushatse kwa kasanga mabagwingiye se asangamo abantu imitekerereze n'imyumvire yamaze kurogwa cyangwa se Paul yageze kugira abagarate ngo ninde wabaroze abayoborwa bamaze kugira ikintu kibatokoza kukerega buriya iyo ndi gukora analyse ngo ndakwibwira abantu ninkuru analyse ku gihugu mumenye ko ntakiyobora ntandwo njyaho kiyoborerwa byano bikunda done mfite ni nkeya niyo mpamvu ibyo mvuga nkunda kubyita hypothèse c'est une hypothèse mwishaka kubigira birebire ngo mutabazi yavuze ibi noneho ariko anga mvuge iki kintu kivuga ngo satani we ara profita akavuga ati bano ba Kristo mu mboni yabo mberetse ko ibintu bikorwa biri gukorwa atari byiza bo bagahaguruka bizanyorohera ku guhozamo intambara za hato na hato mu by'ukuri njye navuga ngo nitware bate se abakristo abakristo abayoboke abayoboke ese umuntu aho bagatereje ambuteyaje ari cyo bakemuye nese abacyo baterana ambuteyaje cyangwa biva mu buyobozi hejuru ko nabaje kibazo kijyanye na leadership ifite ibibazo jegajega Anya nagusubije yuko uko Marine ziyoborwa n'abana ba Green Hills sikimwe. Kuko uyobora abantu bijyanye na attitude zabo uko bateye. Kuyobora intama no kuyobora ene sikimwe, kuyobora intama n'imbogo sikimwe. Ugiye kuyobora intama ushobora gufata ngo inkoni n'inshyimbo niyo David yabaga bafite. Akaba afite kandi inkoni abashumba. Inkoni ikibazo nuko mbona rimwe namwe muzikoresha no kuntama inkoni yakoraga kubirura ni dubu niki noneho inshyimbo niyo ikoreshwa kuntama noneho rero ninjya kuyobora imbogo ndafata rumena amabuye ngo ni karibure duze bamwe niko bayita mfate iferabeto nacyo kinini
mare nigiye ndi gukora imyitozo yo gukubita ariko ko ndavuga ni iyi mbogo niza kunsingira ubwayo ndayiyoboza iki so mu byukuri rero abakristo ni bareka kwigira imbogo babintamo ni bareka kwigira imbogo n'umuyobozi bizamworohera gukoresha inshyimbo ndetse no kuba yatuza urakoze cyane uburyo butandukanye none statistiques zi tuvuge z'igihugu kiyoboka mana cyangwa se kumiyoborere irimo induru hato na bya hato na hato ubona bihagaze gute ku rwego rwo kugira ngo bimakaze wa muco wo kugira ngo urusaku mu matoro n'amadini ya Gikristo bigabanyuke urusaku mu buryo bwo kuba abantu bashwanashwana ya no aba leader yabagezemo bagashaka guhungabanya systematique zari ziriho cyangwa se guhindura ibintu byinshi cyangwa ntibumvikane n'ibyari biriho watandura urugero rumwe rw'ahantu hakunda kugaragara izo nduru ariko nahandi bacecetse bashobora guceceka kwa kondo babivuze ariko mu mitima yabo babaye bakwemera kuvuga batabona statistiki yagaze gute kugwego rw'imiyoborere ndaproposibe ndabaza propose ibintu bibiri ndaize mvuge icya mbere cyo amatorero muri iyi myaka tugenda tugeramo bigenda bifata indi ntera mu nkuru nziza ujya kumva ngo bashotanye ubwo kandi iyo byanacecetse nabwo ibyagumye yo hagataho ngaho si bitoye ibyo tutamenya bitajya kuri media bikazavumbuka ikindi gihe No, icyo ndivuga ni iki ngiki cyambere na proposal yuko buri toro rijya kuba rinini ryagira biro y'incabwenge kandi zanyazo by'ukuri zishobora kugenda zitanga ibitekerezo bitandukanye akayobora abantu bize ubuyobozi cyane cyane muri aya matoro abari manini ko bitangira kugorana iyo mu itoro hajemo agafaranga igitoro mu cyumba ku bantu babiyoboye icyumba kitaratangira gushyiraho ikibungo giture nta kibazo kizamo ariko iyo mutangiye gushyira kibo kikajyamo ibihumbi 25 17 bitewe n'abahateraniye n'amavuta mwari mufite ubwo ndi kuvuga ibyumba ko nabiciyemo nibwo utangiye kumva utugambo hirya umwe ashaka gukubita gakudeta ngaguhirike kubera yuko iyo 25 hari umuntu kwireba akayibonamo agakiza so akabona ko ari ubutunzi budatsanzwe itorero nimba rifite bija miliyari ku mwaka byabaye ibindi bindi iyo ni miliyari my friend ahantu hose ari miliyari hagomba kubaho ubumenyi bw'imiyoborere strictly ifunze neza sino ni nuyirangaza yo strictly kamera nkaho irireja leja miliyari ni miliyari birabibindi bindi cyangwa se niyo uyatakora ikosa wowe uri kureba ko yari gucunga miliyari urakeka ko yarikoze kandi satani we ntakeneye ukuri yakora ikosa kugira ngo ikibazo kivuke akeneye kukeka ko yakoze ikosa kwa gukeka kwa kujya kuri revo yo hejuru ikintu nibubwe rero nabonye RGB ahibonye biri kwanga nko muri Rayon Sport nahandi igerageza kwenta telefone ariko nge navuga ngo nigerageze kuten telefone kuri revo yenteleboneraho bigaragara nabi selush igabanye yongere yenteleboneraho kuyindi revo kuyiherevo rero aho kugira nguze umuyobozi washyizwe amaze gufata imyanzuro itatu mibi ari nayo yatumye abantu birevoruta ahubwo buri mwanzuro ukari bamera nk'ababaye barakari ahubwo imyanzuro iremereye runaka usaba aya matorero ngo nimba mudafite biro y'incabwenge zabitekereza twebwe turayishyiraho ku rwego rwa RGB turagerageza kwishyiraho abantu basenga twabonyemo ko ari mu mwuka ruko bari ari no mu buryo bw'ubwenge na kiyoboza ruko bari nimujye mujya gufata imyanzuro mujye mucisha hano ko people information bayanalize mu buryo bwa kiyoboza barebe nimba itazatera trouble mbere yuko mushyira mu bikorwa ku rugero mbere yo kugusha ziriya modoka mbere yo gukuraho urwego rw'akarere imyanzuro runaka iri bwafekte mbere yo guhagarika 400 ubwo hari ibintu mbanaga kwinjira mu kubuza abantu gufata mikorofone ngo basenge barabashumba ehe ibyo bintu byose n'ujya kubikora atandurujyana wakomeye ba bantu babanze babijyane muri RGB umwe wenda no muri PR undi ni waha undi ni umuntu wize ubuyobozi ariko wowe utajya njya no musengero ariko avuga harya ubu uyu mwanzuro ni mufata abatu abakristo bashirika bwo mu giswahili babandi bashirika barabirereje so gutya cyane gutya none bakaba baba conscient ngo uyu mwanzuro mwihubukira ni mugenze gake kuri ibi nibi kuko byanga bikunda krize iri mu kiyobozi izakemurwa kiyobozi kandi kemuzwe rigurwe mu bwenge kuko ubuyobozi bukorwa n'ikintu bita ubwenge cyane ndetse ubwenge bushobora gutekereza bugakorana planification irimo ubuhanga hamwe na hamwe akabamo ibanga ahandi akabamo kuzimiza bari abayobowe bakerekwa rezilita kuko iki in the end mubashe kugira iryo banga mukabihindura ingira hagati yanyu abantu hari bakabona rezilita kandi rezilita iremereye iryoshye wenda kamfata urugero rworoshye nimba gisozi yarasakurishije abantu yewunda gukoresha igero zibiriho
kubera yuko yo gusahara ntarengera ndubaho ubuyobozi hari mu gisozi yigeze kutuma abantu yatumye nyimenye yaburandinze gisozi bya atare hari ijambo ryitwa gisozi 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 none gisozi nimba gisozi miliyari 3 zari zikenewe nimba ari ebyiri nimba tuba tujya ngo tubizimize bitaba kwibasira abantu gisozi nimba uyu mwanzuro wateye saga nyinshi bigakusakuza bigakomera ese ubundi mbere yuko iyi gisozi ifatwa umwanzuro iyo tsinda ry'abahanga baba bo mwitorera imbere cyangwa se muri RGB ako yangi ze telefone iri gufunga abantu nimbiroze ryaraje muri tarajemo ariko iyi nzego z'umutekano zahamagaye abayobozi w'imyizerere ntago biba biryoshye neza ntago ari nk'ibyabasabe muri RBC babitandukanye bajye barero babifata nk'imyizerere nti bakabifate nk'andi mashyiramwe yose bagira ikintu babihendoringa bibigize so noneho nkavuga ngo ese aho nti bashobora kubegera kwabwatirira uyu mwanzuro turabubabujije ahubwo ni murebe tuvuga ko Katolika itari keneye kubaka ibikorwa by'amajyambere nese kwashyize ekonoma namwe mutekereza igisana ekonoma mushake abantu bari creative mushireho mushatse no kujya kontinere zose ziva mu Bushinwa zica ari mwe mugira icyo kintu mushatse kugira ntuza icyo mwatekereza generating income abari cyo mujyamo naho uyu mwanzuro wagurutya uri bugere mu cyaro hariya muri korale hariya hasi wavumba gatanya abaturage mu magambo makeya dufite ikibazo cy'ubuyobozi kitarimo nibindi bintu noneho abantu bahukunda ubwo guhita bakitanya no kudakizwa reka mbabwire niyo wabukijijwe ufite agakiza nka ka Yesu ku gitike ariko ufite ubumenyi buke ku buyobozi bakaguha kuyobora miliyoni 3 ahubwo wanasara ukiruka urakoze cyane turagenda dusatira umusozo aposto nibazo urumva nibirebire biragutse kandi koko atanze ningero ningero zifatika yego watanze ningero zifatika abizera Kristo bitware bate abaye barazantama wa mukumbi bakore bate cyangwa bitware bate mu gusoza ubwo ni inama tugusabye gutanga abakristo nibareke kwitwara nabi kuko muri biba byose nibongere nibo shyiraho amakosa menshi abakristo muri abayoborwa nti muri abayobozi kuba rero hari ibibazo bya biri mu buyobozi yo hejuru nta nubwo mubishinzwe nimba mufite za nyobozi zitagira buriya tugira abantu bakoresha amafaranga y'u Rwanda n'abauditeri sasa nubwo ngo aho hantu tuhitondemo kubera ko satani ushaka gutera aca hasi mu bakristo kuko buriya mu buyobozi hejuru ushobora no gusanga mwibyo muri kuvuga umuyobozi nawe yabatemeranya n'uri kubikora avuga ati ariko kuri icyo cyo ntacyo mushinja kuko wafite done zose so mu bimerekere hejuru ahubwo hejuru mwubake structure yubatse neza ifite aba executor n'abakorera monitoring kandi bose babe entretable bakore neza ikindi abantu batanga report bien amafaranga ko yari miliyoni 2 yari akenewe kuri bank tukarezinga 3 ubundi bimeze bite ko byanarangiye wende cyazo kitanarangiye ahubwo aha ngaha harimo ikibazo cy'aba executor n'abakora monitoring ariko umukristo si byiza akabyivangamo kuko biramushyushya noneho habemo n'ikintu kibanga mu bayobozi ubwo mvuze kwa Kristo abakristo bo ni baba bakristo bareke kuvanga ubukristo no kwigira abayobozi kwigira zo diteri za nyobozi oya iyo bakireke rwose bareke kugira abagenzuzi noneho n'abagenzuzi babishinzwe bagire secret professionnel bareke kubisohora mu bakristo ndetse banashyira ibwiriza rivuga ngo nk'umuntu waje mu nama ishinzwe kwiga ku bibazo bihari aramutse tumenye ko ari byaturutseho ko bijye mu bakristo bandi azafatirirwa ibi bihano kandi bibe bikarishye nge no kubayobozi abayobozi ni mwiga ubuyobozi donc byamaze kugaragara yuko utarize ubuyobozi mu buryo bwa theory mu buryo bwa practice and experience mu buryo bwo kubyo mpano yifitemo mu buryo bwo kubukunda gusoma no kubukunda kuzengurutsa ibitekerezo byawe kugira ngo wigire no kubindi wigire no kubandi byamaze kugaragara ko utashobora ubuyobozi niyo bwakitwa ubwitorero niyo bwakitwa icyumba cy'amasengesho kino bajya mu mwuka kuva bageze kugeza bahavuye magambo make ya rero abayobozi n'ibigo ubuyobozi kandi bakora ibintu kinyamwuga kandi bahore mu mahugurwa ahoraho ya kiyobozi y'imiyoborere noneho habeho n'abantu bo kubafasha mu bibazo bitarabomoka ngo bijye mu ba Kristo nk'uko igihugu kibikora barabanza bakagira bakanegosia bakajya mu bindi bihugu abandi bayobozi bakaza kubunga abaturage twe hari ibintu byinshi tuba turanakamenya birimo bijya mbere hari hagati so rero nabo bakora icyo kintu bumve yuko n'ubundi toro n'ubwami
ntago ari cooperative ntago ari kimina n'ubwami rero bakore cyami nyine bakore muri style yuko amahanga cyangwa ibihugu bikora mu buyobozi bwabyo noneho babihuze n'ubunyamwuka bizagenda neza ndumva aribyo navuga abakristo bareke kunanirana abayobozi nibigo ubuyobozi arakoze cyane apostole Mutabazi bajye barwana aho tutareba ni barangiza birangiriza iyo hirya ikindi barwanire mu bwenge barwanire mu mugongo barwanire muri stati reglement d'ordre tatatata nibashaka banagambanirane bacirana ibica ariko iyo bigere mu bakristo ibintu tubona byose ari salama nakoze cyane atanze umutate ba kristo mwo kwivanga kugira ngo uko mwizeye Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu bitajya kuvangirwa niyo miyoborere ifite weakness cyangwa se miyoborere ifite crise cyangwa se weakness mu miyoborere y'amatorero niyo nayo mu bibugaragaza biza zirimo ariko zizagumaho mpaka yesaje koze cyane abakristo ati mugumwe gukizwa rero ntizitubuze urugendo ntizitubuze gufashwa ntizitubuze kuzura umwuka wera mbese twiga uburyo twabana n'izo ntege nke zacu arakoze cyane rero ngayo nguko ni inama tanze apostol Mutabazi tumushimye cyane atuvuze byinshi nimero zacu twateganyije yarenze kuko byari ngombwa ko iki topic yari ngombwa nari mbizi ko yafata umwanya munini ndatuzi ko turageza mu minota 33 minota 55 twinjiye muri topic neza ntacyo bitwaye aya nakambere ntacyo turareba hamwe hari baba badukurikiye nabo barashefu kuri biriya byuma nabo babireba ariko turagushimiye cyane kuri intervention ukoze ku myizerere n'imyemerere y'iki gihe mu nduru zitandukanye z'abayobozi bayobora amatoro n'amadini ya Gikristo aho ubigaragaje uko bagomba kwitwara ndetse nuko abizera nabo bagomba kwitwara yego ahubwo hari ukuntu ubona media za sekira zisa n'izishaka se kwatakinga abakristo kubera ko birimo views urabona ibya views aho byaziye none ugasanga umuntu utajya mu rusengero arimo judging abapasteri byari bikwiye ko abakristo abakozi b'Imana na media za Gikristo duhinduka tukabataka tukabakubita tukabageza iyo hirya mu buryo bwo bwa argumentation n'ibiki tukabasa nababwiye ngo ntitwabatumiye muri ibi bintu byacu mu biturekere none twarangiza hagati yacu tukagira uko tubigira niba ngo harimo ikibazo ubona yego niyo weakness iraje ariko noneho hari abantu hari hirya bari kwikabiriza bayishyuhije babikize ibintu bibi aya turabizi mu rwego icyo nzakikubaza ubutaha ikitwa itangazamakuru rya Gikristo n'itangazamakuru risanzwe ryo muzima busanzwe mundi biruzuzanye ariko biratandukanye kuko na editor lines bazitandukanye n'aba banyamakuru bakunda kubigaragaramo batandukanye alors ibyo ni aho butaha tuzabikora ikiri kiganiro pastor na apotre sorry apotre nuko ikibazo mu nduru na media ntiburamo ntiburamo bagize ngo yaba induru media itinje ya inkuru yaje iraguka ariko abari professional muri byo burya bari abanyamakuru ba Gikristo bibashinzwe ibintu byo bakamana uretse ko n'abasanga atari shyashya itoro rigomba kugira abantu bashinzwe media cyangwa se public relations nta wasanga bidahari abavugizi ntabo public relations wasanga ntabo bakamenya ibyo basohora n'umurongo bicamo bisohoka kandi ibindi ikindi ntibihisha abanyamakuru ariko nanone ku rundi ruhande bakamenya kwimana amakuru kuko ni ubwami kandi nta gihugu kidahisha iyo wisha abanyamakuru ubutanze amakuru ariko kwiyereka abanyamakuru uganira nabo ubuhaye ubutanze amakuru kandi ari ukuntu ubaha amakuru ariko amakuru ari muri cya gikoma na pate biba turakoze murakoze apostle twagushimiye cyane kuba witabira utumire rwacu mu Kwizera Yesu TV turagushimiye cyane wakoze kwitabira utumire kandi na interview ukoze byunguye byemeshi byanze bikunze commentaires z'abanyishi na benshi baraza kubaza twagushimiye cyane ko witabira utumire rwacu murakoze cyane murakoze nange mbashimire Clement bagema he kuba mwaganiriye natwe mwabanye natwe mwumvise byinshi bya apostle Mutabazi aragutse kugira ngo umuntu amuhe na interview mbabwize kuri saba methodology na technique na strategie ndetse na manière byo ni igifaransa nkoresheje abazi igifaransa mu isi muri aho ngaho nta kibazo ariko ni umuntu uzi byinshi aragutse cyane kandi akora utanga ibitekerezo byo gutangaza amakuru nanjye mbashimire mukomeze mubane natwe kandi tuba twabitegurira ngo tubashe kuva mu bwiza tujya mu bundi ibihe byiza cyane kuri mwebwe mwese